reka tukubika amacupa twegura inyandiko. Ni umwe mu bagabo b'intwari, umugabo nyamugabo koko, umugabo bwe uvuga ko nta kintu na kimwe kimutera ubwoba bitewe n'uko ibikomeye byakagombye kumutera ubwoba byose yabinyuzemo, byaba iby'ubuzima bubi bugoye, byaba iby'ubuzima bwo mu ishyamba ku rugamba n'ibindi byose bishoboka yabinyuzemo gitore hasigara yemye. Ndi kukubwira umugabo ugendera ku mahame atanu y'ingenzi, ariyo gukunda Imana, gukunda igihugu, gukunda abantu, kwanga umugayo no guhashakisha ubumenyi. Uyu nkubwira yitwa Dr. Richard Sezibera, umwe mu banyapolitiki bahambaye bakoreye igihugu byinshi bishoboka kugeza bagenda igihugu cy'igitangaza nk'uko tukibona uyu munsi. Umugabo usanzwe wigiye ubuganga n'abukunda kubi, ariko mu buryo n'abatatekerezaga bikarangira yeguye intwaro, agasanga abandi basore n'inkumi b'inkotanyi mu mashyamba bakarwana urugamba ruhambaye rwo kubohora igihugu no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Nyuma y'urugamba, Dr. Sezibera yaje kwisanga ari umunyapolitiki, ibintu umuntu atigeze arota na rimwe kuzakora mu buzima bwe, ariko yisanze byabaye. Uyu munsi reka tumuganireho. Ambasaderi Dr. Richard Sezibera icyarimwe ni umuganga, akaba umusirikare, akaba umudiplomate n'umunyapolitike. Yakoze imirimo itandukanye kandi ikomeye muri guverinoma y'u Rwanda, irimo kuba minisitiri w'ubuzima, minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane, umusenateri n'indi mirimo ikomeye yakoreye igihugu. Ariko se uretse ibyo mbwiye, ni iki kindi muziho? Dr. Richard Sezibera ni muntu ki? Ubuzima bwe bwite nyuma y'akazi abaye hate? Afite inkuru nyinshi zo kumubaraho kandi n'ahandi yizewaho kuzumvira uretse hano kuri Rwanda Today. Nitwa Oscar Dushimi, ngwaye ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu, ikaze ku meza y'ibiganiro dusangira ubumenyi. Mu mwaka w'1963 mu Rwanda habaye ubwicanyi bukabije bwakorewe Abatutsi mu bice byaho zari perefegitura Gikongoro. Mu bishwe harimo benshi mu muryango wa ambasaderi Dr. Richard Sezibera uhereye kuri se. Kubw'amahirwe nyina wa Sezibera wari umutwite muri uwo mwaka yaje kurokoka ndetse ahita ahungira i Burundi, ari nawe umuhungu we yaje kuvukira. Hari ku itariki ya 5 Kamena 1964. Kimwe n'abandi banyarwanda benshi, Sezibera yakuriye mu buhungiro aza kwifatanya n'undi rubyiruko rwa RPF Inkotanyi mu rugamba rwo kubohora u Rwanda ndetse na nyuma yo guhagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi 1994, akomeza gufatanya n'abandi mu kubaka igihugu. Yavukiye i Burundi, ari naho yize amashuri abanza kugeza mu mwaka wa 4. Nyuma umuryango we wimukiye muri Uganda, ari naho yize amashuri yisumbuye kugeza muri kaminuza. Mu kiganiro yagiranye na Radio Rwanda yagarutse ku buzima bwe uko yavutse kubw'amahirwe, cyane ko mu gihe nyina yaramutwite ari bwo mu bice bitandukanye by'igihugu habaye ubwicanyi bwakorewe Abatutsi, ariko agashobora guhungira mu Burundi. Yagize ati, nagira ngo abantu bose bavuka ari kubw'amahirwe, kuvuka n'Imana, ariko njye kubindeba icyo gihe ukabaza amateka y'u Rwanda bayazi, mu 1963 hari habaye Jenoside mu bice byaho zari Gikongoro. Birumvikana ko rero benshi mu muryango wanjye bahatikiriye muri icyo gihe, ndetse harimo n'umwe mu babyeyi banjye ari we Data. Rero icyo gihe umubyeyi wanjye yarantwite nkaba naravutse mvukira i Burundi, ariko nk'uko ubyumva nawe icyo gihe yaza kuhagwa ntibyari gushoboka. Uyu mugabo kwiga kwe nabyo byari hamana. Mu bwana bwe Dr. Sezibera avuga ko kimwe nabo bakuranye byari ibihe bitoroshye, haba mu kubona uko biga cyangwa n'ubundi buzima busanzwe, ariko kubera umuco n'indangagaciro ababyeyi babatozaga byatumaga bakurana ishema cyo kuba Abanyarwanda. Avuga ko iryo shyaka ryo kugira agaciro nk'Abanyarwanda byamufashije we n'abo bakuranye, kuko aribyo byatumaga bagira imbaraga zo gukurana umurava no kumva ko icyo bakora cyose bagomba kugikora neza banafite intego. Dr. Sezibera avuga ko mu Burundi aribwo iwabo babaga mu nkambi, ariko bageze muri Uganda batangiye kuba mu bice bitandukanye bya Uganda birimo Kampala n'ahandi. Aha niho yize mu buzima bugoye. Ati, kwiga ntibyabaga byoroshye. Urugero rumwe
yemvuye Burundi tugeze Uganda urumbi Burundi tukigaga mu Gifaransa n'Ikinyarwanda njewe ngeze muri Uganda sanga bari kwiga mu Cyongereza bati uyu mwana kubera ko nta Cyongereza azi agomba gusubira mu mwaka wa kabiri narabyanze rwose ndagenda ababyeyi banchakira gashuri ko mu cyaro ahantu batagoraga cyane baranyemerera njya mu mwaka wa kane nicara mu ishuri nta rurimi nzi nta Cyongereza nta Kigande ariko umwaka wagiye kurangira nanjye maze kumenya ibyo bazi ndetse imwe mbarusha amashuri yisumbuye Dr. Sezibera yayize muri St. Mary's College Kisubi aho yishyirwaga na leta nyuma arangije ajya muri kaminuza ya Makerere ariko aza guhura n'imbogamizi yuko icyo gihe abanyamahanga batemererwaga kwiga ishami ry'ubuganga medicine ariko kubw'amahirwe bigoranye cyane yaje kubona umuntu mwiza wakoraga mu biro by'ushinzwe kwandika muri kaminuza ya Makerere nyine amufasha kumugeza ku muyobozi w'iyo kaminuza aramwandika abona ishuri gutyo aho muri Makerere University yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'ubuvuzi ndetse no kubaga Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery mu mwaka w'1989 yabonye impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza Master of Arts ndetse n'indi ya Liberal Studies zombi akaba yarazikuye muri kaminuza yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Georgetown University reka noneho mubwire imwe mu mirimo itandukanye yakoze haba mu mwuga we w'ubuganga ndetse no muri guverinoma nk'umunyapolitiki akirangiza amashuri muri kaminuza ya Makerere yahise akora mu bitaro bya Mbuya biherereye i Kampala nyuma aza kwimurirwa mu bitaro bya Mbale biherereye mu burasirazuba bwa Uganda mu 1999 yinjiye mu ngabo za RPF aho yari umusirikare icyarimwe akaba n'umuganga uyu mugabo yagiye azamurwa ipeti kurindi kugeza ku ipeti rya majoro mu ngabo za RPA hari mu 1993 mu mwaka wa 1994 Dr. Sezibera yagizwe umuganga wihariye wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yakoze kandi mu biro by'uwari Perezida Pasteur Bizimungu nyuma aza kuhava mu 1995 yinjira mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda aho yarahagarariye ingabo nk'uko byateganywaga n'amasezerano ya Arusha nyuma yaho yatorewe kuba Perezida wa Komisiyo ishinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Nteko Ishinga Amategeko mu 1999 yagizwe ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse anakurikirana inyungu z'u Rwanda mu bihugu bya Mexique Argentine na Brazil agarutse mu Rwanda muri 2003 yagizwe intumwa yihariye ya Perezida Kagame mu karere k'ibiyaga bigari ndetse yaba n'umujyanama mukuru wa Perezida w'u Rwanda yagize uruhare mu masezerano yo kugarura amahoro mu karere k'ibiyaga bigari yanabaye kandi umuyobozi mukuru wa komisiyo ishinzwe gukurikirana ibijyanye no kwinjiza u Rwanda mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba yabaye minisitiri w'ubuzima kuva muri 2008 kugeza muri 2011 nyuma aza kuba umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC kuva muri 2011 kugeza muri 2016 aho yavuye ajya kuba umusenateri muri 2017 yagizwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane umwanya yavuyeho muri 2019 kuri ubu akaba ari intumwa yihariye y'umuryango w'ibihugu bikoresha icyongereza Commonwealth mu bindi yakoze ariko bifitanye isano n'umwuga we w'ubuganga ambasaderi Dr. Richard Sezibera yagiye ashinga imyanya itandukanye mu ruhando mpuzamahanga yabaye umunyamabanga w'ishyirahamwe ry'abaganga mu Rwanda Rwanda Medical Association yabaye kandi vice perezida w'inteko rusange yita ku buzima ku isi anayobora komisiyo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima muri Afurika Sezibera kandi yigeze no kuba komiseri muri komisiyo y'umuryango w'abibumbye yita ku buzima bw'umwana n'umugore uyu mugabo avuga ko kimwe mu byemezo bikomeye yafashe mu buzima bwe harimo no gushinga urugo ni ukuvuga gushaka umugore bakabyara bakari mu muryango tukiri kuri ingingo y'umuryango inyandiko zitandukanye nasomye zivuga ko Dr. Sezibera yashakanye na Gasaro Sezibera bakaba bafitanye abana batanu mu buzima bwe busanzwe kimwe n'undi muntu wese ambasaderi Dr. Sezibera nyuma y'inshingano zikomeye z'akazi akora umwanya wo kuruhuka akunda siporo cyane by'umwihariko akunda kureba cyangwa gukina tennis nyuma ya tennis avuga ko akunda kureba umupira w'amaguru hari umufana ukomeye cyane wa APR FC
ndetse n'ikipe y'igihugu amavubi. Ambasaderi Dr. Sezibera avuga ko nubwo iby'imiziki atabijyamo cyane ariko akunda kumva indirimbo gakondo ndetse akaba n'umukunzi wa jazz cyane. Ni umugabo uvuga ko nta kintu na kimwe kimutera ubwoba bitewe n'ibyo anyuzemo ariko ngo atinya icyatuma igihugu gisubira inyuma kigasubira aho cyavuye. Icyo nicyo kintu cyonyine gishobora kumutera ubwoba. Ngayo nguko, ngayo mateka atangaje ya Dr. Richard Sezibera, umuganga, umusirikare, akaba umunyapolitike n'umudiplomati icyarimwe. Ninansoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar Dushime. Na ubutaha, Imana ibarinde.